Кафе. Энерджи. Tondo cyiza nshuti mukunzi wa Energy Radio duteza amatwi aho uherereye hose turagusuje kandi turakwifuriza ibyiza turanagukeje turagushimiye cyane tubikuye ku mutima tugushimiye ko mu mahitamo menshi yaho urwo rushinge rw'inyakira amajwi yawe rwashoboraga kujya wahisemo kubana na Energy Radio hari abaduteza amatwi mwarangije kugera mu kazi turabifuriza akazi keza turabifuriza kugakora mu gakunze Burya intambwe ya mbere yo kugira ngo uze gutanga umusaruro kuri uyu munsi nuko wabanza gukunda ibyo uri gukora byashoboka ko icyo ngicyo uri gukora atari zo nzozi zawe byashoboka ko icyo ukora uyu munsi atari cyo wateganyaga kubukora kuri uyu munsi ariko niba wifuza gutanga umusaruro urashishikarizwa urasabwa utegetswe wakagombye gukunda ibyo ukora ngiyi intambwe ya mbere iganisha ku kugira umusaruro ushobora kuba uyu munsi ukora mu kigo cy'icungamari n'icungamutungo uyu munsi ushobora kuba ukora mu kigo cy'imari reka nisurize umucuti wacu witwa Joyeuse akora mu kigo cy'imari ushobora kuba uyu munsi ukora muri icyo kigo cy'imari ariko inzozi zawe wenda kwari ukuba umuforomo cyangwa umuforomokazi ushobora kuba uri umuforomokazi ariko inzozi zawe kwari ukwigisha ushobora kuba wigisha nyamara warifuzaga kuzaba umunyamakuru hari ubwo twiha intego rimwe na rimwe ntibidukundire kubera ko ubuzima buba butubikiye bya bindi bita mu ndimi z'amahanga amasiriprise hari ubwo ubuzima budutungura hari n'ibyo bitubaho tutaba dufite icyo dushobora guhinduraho bigatuma icyerekezo cy'ubuzima bwacu gihinduka mu buryo tutatekerezaga ariko uyu munsi niba wifuza gutanga umusaruro mu byo ukora niba wifuza kugiraho nawe ugera niba ubona ko nazanzozi zawe bigishoboka kuzigeraho kwikubitiro ibyibanze ndagushishikariza gukunda ibyo ukora niba wazindutse ujya gucuruza inyanya niba wazindutse ujya gufungura butiki niba muri aka kanya uri umushoferi ukabutwaye abagenzi niba uduteze amatwi wageze mu kazi uri gutunganya amafunguro abantu bagiye gufata muri iki gitondo ndagushishikariza gukunda ibyo ukora nibwo buryo bwonyine bwo kwiteza imbere iwawe bwo guteza imbere uwo ukorera bwo guteza imbere umuryango mugari bwo guteza imbere igihugu mureke dukunda ibyo dukora nguhaye kandi kaze mu kiganiro Cafe Energy ikiganiro cya Energy Radio hanyuma intego y'iki kiganiro ikaba inahura neza n'umujyano w'intego ya Energy Radio ari wo kuba radio y'intarumikwa mu kubaka muntu uzira ubugwara ahubwo akarangwa n'ubwaguke mu gukora icyiza ariko kandi mu buryo buhoraho hanyuma kandi kuri Energy Radio nkunda no kubisubiramo muri iki kiganiro Cafe Energy ariko no mu bindi biganiro bijya bisubirwamo tugira umwihariko wacu ni ukugira umwe mu mwihariko wacu ni ukugira insanganyabiganiro iryo nibango mu twitsaho tugarukaho ducaho akarongo mu biganiro byacu byose insanganyabiganiro yo muri uku kwezi kwa Nzeri turi kugaruka ku cyitwa ubudaheranwa ubuzima tubamo bwa buri munsi buba burimo ibintu umuntu bya bindi navugaga mu kanya byitwa surprise ibyo tutateguye ibyo tutateganije bitubaho hari n'ibyo uba waribwiye ko uzabinyuramo bikorohereye ukaba wibwira ko uzahanyura uri kunyerera gusa ariko ukabona birakugoye gusa ariko niba twifuza gutsinda mu buzima niba twifuza gutsinda mu kazi niba twifuza gutsinda mu rukundo niba twifuza gutsinda mu mibanire n'abandi dukwiye kwibuka ko igisubizo kiri muri twebwe
njewe Josper Shaka, wowe Bihibindi Pierre, wowe Neza Lewontine, wowe Uwizeyimana Pascal, wowe uduteza amatwi witwa Mukeshimana Alphonsine, wowe uduteza amatwi witwa Ruvakure Jean Pierre, uko waba witwa kose aho waba uduteza amatwi uherereye ahari ho hose, nkwibutse ko muri wowe harimo indwanyi, harimo umuntu ufite imbaraga, harimo umuntu ufite ubushobozi. Bya bintu bikubaho uyu munsi bikakubera gitambika hagati y'inzozi zawe, hagati y'ushaka kuba we naho ugeze kuri uyu munsi. Ndakwibutsa ko muri wowe hari imbaraga zo kubirenga. Ubwo budaheranwa nta n'ikindi gisobanuro cyabwo, ahubwo n'izambaraga ziri muri twebwe zo kwemera icya kindi cyatubayeho, rimwe na rimwe tudashobora no kugira icyo duhinduraho, ariko tukavuga ngo igihe kirageze dutera intambwe igana imbere, igihe kirageze kugira ngo twivome mu bushobozi bwo kurenga icyo ngicyo. Ushobora kuba mu minsi yashize waragize ikibazo cy'ubukungu, ukazahara ugakubitwa hasi, bya bindi mu mvugo y'ubu ngubu bavuga ngo ni gukubitwa ngo uri ku nkone. Nkwibutse ko muri wowe harimo imbaraga zo kurenga izo nkone wakubiswe, ukongera ugahaguruka ukema, ukarwaniriza ugatera intambwe, ibirenge bikajimba kujya imbere. Hari ubwo kugira ngo ugire imbaraga n'ubushobozi bwo kugira iki kitwa ubudaheranwa bigusaba kubuzengurutswe n'abandi, ariko hari n'ubwo bigusaba kwivoma wowe ubwawe. Reka uyu munsi nze kwikebuka, reka uyu munsi uze kwikebuka, reka uyu munsi nze kwirebaho, reka uyu munsi uze kwirebaho, maze twishakemo izo mbaraga zo gutera intambwe ibirenge bikajimba kujya imbere. Reka uyu munsi Josbert Shyaka, reka uyu munsi wowe uduteze amatwi tuze kongera kwibuka ko dukwiye kwirengagiza, atari no kwirengagiza gutyo, ahubwo kwibuka ko ibyo byatubayeho, ibyo twanyuzemo byose dufite ubushobozi n'imbaraga zo kubirenga, maze dutere intambwe twaguke tugana imbere. Ku mugoroba w'ejo ubwo nateguraga iki kiganiro, hari urubuga rwa murandasi nasuye, maze mbonaho ijambo interuro nakunze cyane ivuga ngo nothing is insurmountable, nta kintu burya tudafitiye ubushobozi bwo kurenga. Ntitukemerera abandi ko batubwira ngo oya ku byo dushoboye kwikorera. Dukeneye kwibwira muri twebwe, dukeneye kongera kwirema amakanyabugabo, dukeneye kwiminjira amagafu, tukibuka ko ikidashobotse uyu munsi ku munsi w'ejo kizashoboka, tukirinda kurangwa n'ikitwa gucika intege mu buryo bwari bwo bwose. Uyu munsi ushobora kugerageza bikanga, ariko ndakwibutsa ko ejo bishoboka. Reka muri iki gitondo kandi nkwibutse ko ikitwa impinduka gisaba guhozaho. Impinduka n'ibigeragezo ni ibintu by'ibanze mu kuduhindura no gutera imbere kubo turibo kuri uyu munsi. Hari ubwo ufite ikintu nawe uzi neza ko muri wowe kikubangamira kugera ku ntego zawe, ntuzibwira ko icyo kintu ushobora kugihindura mu kanya nk'ako guhumbya, bya bindi mu ndimi z'amahanga bita ngo an uncle day, hari n'abavuga ngo ni tic tac. Bisobanuye ngo impinduka ntago zishobora kubaho mu gihe gitoya, ahubwo bidusaba guhozaho. Uyu munsi bushobora kuba ufite akantu gato yakagutera ubunebwe, ako kantu ntuzagire ngo uzakarenga kuri uyu munsi gusa, biragusaba guhozaho, biragusaba guhatiriza, biragusaba kwibuka ko udakwiye guheranwa. Ibi duherana biratandukanye, ibimperana si byo biherana Bihibindi, ibimperana si byo biherana Uwineza Leontine, Ineza Leontine, ibimperana si byo biherana Abdul Qudus Nizeyimana. Ubwo ndi gutanga urugero kuri bagenzi banjye dukorana hangaha, ariko kandi biranakureba wowe uduteze amatwi, nawe uzi ikiguherana, uwikemerera kugira ngo ube imbata yacyo. Impinduka ntizishoboka mu kanya nk'ako guhumbya, ahubwo bisaba kugira ikitwa guhozaho. Hanyuma ntangira iki kiganiro nigeze gukomoza ku bantu baduteze amatwi bageze mu kazi, ndavuga nti ndagushishikariza gukunda ibyo ukora. Hari umugabo witwa Victor Frankl wanditse igitabo cyitwa Man's Search for Meaning. Uyu mugabo iki gitabo yacyanditse
ari gutekereza ku gihe yamaze mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose, mu gihe yamaze afungiranywe mu nkambi bafungiranagamo abayahudi. Muri iki gitabo agaruka ku kubuzima bwanjye kugira ngo bugire icyanga, ari uko mba narabuhaye intego, mfite icyo nifuza kugeraho, mfite uwo nifuza kuba we, mfite aho nifuza kugana. Nibyo ibyo bintu utabifite ukabaho ubuzima umunsi ku munsi, uvuga uti reka mbone ko uyu munsi utambuka, mbone ko n'ejo utambuka, bityo ubuzima bwawe ntibuzigera bukuryohera. Wicare hasi witekerezeho, maze ugire izo nzozi numara kuzigira uzigundire, uzizirikeho, uharanire kuzigeraho. Wowe uduteze amatwi aho waba uherereye hose muri iki gitondo, ndakwifuriza kumenya uwo ushaka kuba we, ndakwifuriza kumenya uwo ushaka kugera. Ikirenze kuri ibyo ngibyo, ndakwifuriza kugundira ibyo ngibyo no gushyira imbaraga mu kugira ngo bive mu magambo, ahubwo bihinduke impamo. Iki ni ikiganiro Cafe ya Nerge. Niba ugifungura inyakira amajwi yawe, iyumva ni NH Radio, turi radio y'icyitegererezo. Nkuko dusanzwe tubigenza mu kiganiro Cafe Energy, tuganira ku buzima bw'umuntu, atari ukubuganiraho gusa byo kumutaramiraho, ahubwo tuganira ku buzima bw'abantu bafite ibikorwa by'indashyikirwa bagezeho, maze tukabigiraho, tukagira isomo runaka dukura ku buzima bwabo, tugaharanira kugira ngo batubere babandebereho, tugira icyo tubungukiraho. Uyu munsi turi buze kuganira ku musore w'umunyarwanda wanditse igitabo akagiha izina rya Soar Above Life's Turbulence. Iki gitabo cyasohotse mu kwezi kwa Mata umwaka 2021, maze gisohorwa n'inzu yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yandika ibitabo yitwa New Degree Press. Uyu musore tuganiraho yitwa Uwimpaye, yize muri kaminuza yo mu gihugu cy'Ubwongereza yitwa Edinburgh University, yize ibijyanye na Electrical and Mechanical Engineering. Ukibaza uti uwize ibijyanye n'amashanyarazi ndetse na mekanike yaje kugera ku rwego rwo kwandika igitabo gute? Uyu musore tuganiraho yavukiye mu karere ka Rubavu, ari naho yamaze igihe kinini cy'ubwana bwe, yakuze arerwa na mama we. Nyina umubyara niwe wamwitayeho kuva mu buto bwe, ariko kubw'amahirwe make kubw'ibyago aza kumubura icyo gihe afite imyaka 12, maze atangira ubuzima bushaririye. Reka muri iki gitondo nisuhurize mwe mwese mushobora kuba mwarakuze ariko mwaranyuze mu buzima bushaririye, reka nisuhurize mwe mwese mwavuze abagakwiye kuba babitaho, ariko mujye murangwa n'ubudaheranwa, mujye murenga ibyo ngibyo, mujye muharanira kugira intego, kugira uwo mushaka kuba we, kugira aho mushaka kugera, mukanabigundira, mugaharanira kubigeraho. Kuko hari ibitubaho mu buzima tutagira icyo duhinduraho, ubuzima niko bumeze, tubaho muri ubu buzima, igihe cyacu kikagera maze tugakurwa kuri iyi si. Hari ubwo abadukunda bakurwa kuri iyi si, maze tugatangira ubuzima bushaririye, ari nabyo byabaye kuri uyu musore turi kuganiraho. Uwimpaye Elise avuga ko byamusabye gukora cyane, akarya rimwe ku munsi kugira ngo abone uko abika amafaranga yo kwishyura ishuri. Yakomeje kurwana n'ubuzima maze yirinda gucika intege. Utekereze ku myaka 12, umwana w'umusore. Muri icyo gihe hari benshi bishora muri bya bindi twita ikigare, kubera ko abaduturanye bagiye muri ibi reka nanjye mbigemo, kubera ko aburungano banjye bagiye muri ibi reka nanjye mbigemo. Harya ubwo ko babigiyemo ubuzima bwanyu burahuye, ubuzima bwanyu burahinganye. Ikibabaje rero ni uko bitaba kubana gusa no kubakuru. Wowe uduteze amatwi muri iki gitondo, wowe uduteze amatwi muri aka kanya, wowe uri kutwumva uherereye hose, ibyo urimo byose, uze gutekereza niba utagendera mu kigare, uze gutekereza niba ubaho ubuzima bwawe, utabaho ubuzima bw'ikigare, utabaho uko abandi bashaka ko ubaho. Baho uko wowe ushaka ko ubaho, ubeho utekereza ko mu myaka 5-6 iri imbere, 10-20 utazasubiza amaso inyuma, ukicuza uburyo uri kubaho kuri uyu munsi.
uyu musore avuga mu gitabo cye avuga uburyo yakomeje guhanyanyaza ariko ubwo yari afite imyaka 17 akaza kugira ibibazo akava mu ishuri kubw'amahirwe ariko akaza kubona uburyo bwo kurisubiramo hari abantu baduteza amatwi muri aka kanya bari ngeze kunyura mu ishuri ariko ntibahirwe rimwe na rimwe kubera ubushobozi bukeye erega igisobanuro cy'ubuzima ntago ari ishuri harijyaye abageze ku nzozi zabo abageze ku ntego zabo abageze aho bagera bose wibwiye ko byabaye ngombwa ko banyura mu ishuri ariko kandi hari nabageze ku ntego zabo bibaye ngombwa ko banyura mu ishuri buri wese rero wa mugani w'abanyarwanda agira igeno rye nuza kubona akanyuze kumama kajisho ku rutonde rw'abaherwe 10 ba mbere kuri isi ya nyagasani uraza gusanga byibuze kimwe cya kabiri cyabo baracikirije amashuri muri iki gitabo Soar Above Life Turbulence cyangwa se uburyo waguruka ukarenga ibigerageje bikugerageza muri iyi si cyangwa se ingorane zo muri iyi si uyu musore muri iki gitabo avugamo cyane umuryango akavugamo ikigo kimwe cyamufashije kuba ari we akavuga bamuhaye ubumenyi akigenderaho n'uyu munsi burya mu buzima natwe nubwo duhura n'ibyago ariko hari abantu rimwe na rimwe usanga badutegeye akaboko bakatuzamura bakagiraho badukura naho batugeze reka mbashishikarize kurangwa n'umuco wo gushimira ba bantu bagiye baguha imbaraga bagusunika bakakwibutsa ko ubuzima bwawe udakwiye kurangwa no guheranwa n'ibyo wanyuzemo uyu musore kandi avuga ko ubuzima yabayemo iyo ataza gushikama ngo akurikire inzozi ze atari kubageza aho ageze kuri uyu munsi avuga ko aho yavukiye hari mu cyaro abenshi mu rungano ngo barutishaga ishuri guhinga no kuragira sinzi niba hari aho bikiri sinzi niba hari aho bikigenda gutya ariko byanashoboka babyeyi buryo umwe mu murage w'ingenzi ushobora guha umwana wawe n'ishuri hanyuma kuri iki gihe ho bisa naho byanoroshye cyane wimwumvisha ko kuba wowe mubyeyi bitaragize amahirwe yo kugera mu ishuri cyangwa se ukanarigeramo ntibigende neza cyangwa se ukanarigeramo ukaricikiriza ngo umwumvishe ko nawe agomba kubaho uko wowe wabayeho fasha umwana wawe gutekereza no kwaguka no kugira inzozi zirenze inzozi zawe Uwimpaye Elize uyu munyarwanda wanditse igitabo kikaza no gusorwa n'imwe mu nzu zikomeye zisohora ibitabo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko yizera ko gushikama n'umuhate ni ku nzozi zikomeye ngo bijya biba ukuri igihe cyose udacitse intege igitabo cye kivuga ibirenze ibibazo yanyuzemo kivuga n'uburyo bwo kubyifanamo kijya mu mizi maze kikagaragaza uburyo twebwe abantu dushobora gufata ibibazo tukabibyaza amahirwe ntangira iki kiganiro nigeze gukomoza muri kuba atamerewe neza muri iki gitondo ku bantu baduteza amatwi wenda bari mu bitaro barwaye cyangwa se barwaje hari wowe utwumva muri iki gitondo wenda uri umutware w'umuryango barakubajije bati ifunguro rya saa sita riri hehe cyangwa se ifunguro rya nimugoroba riri hehe urisakasatse maze usangura ubusa mu mufuku usangura ubusa mu mwikofi muri iki gitondo aka kanya uri kutwumva ushobora kumaje kuganira n'umukodesha wawe babandi twita landlord cyangwa se landlady akakubwira ati ngo haye iminsi 15 uze kubumviriye mu nzu ibibazo bibaho ariko tujye twirinda guheranwa nabyo ikibazo kikubera isomo ubundi haranire kukivamo wigereka akaguru ku kandi witerera agati mu ryinyo wifunira ibiti mu matwi ngo uvuge ngo n'ubundi ntawe wacu wigeze abaho neza wenda niwe wa mbere w'iwanyu ugiye kubaho neza ariko biragusaba kubanza kugira ishusho yo kubaho neza hanyuma unaharanire kubaho neza nyine uyu musore wanditse iki gitabo kuba afite ubushobozi bwo kunyura kuri murandasi hari uburyo bwo kukibona ariko ku iriburiro ry'iki gitabo yavuze ko ngo uwo kigomba kuryohera ari umuntu usanzwe ukunda inkuru zitera akanyabugabo zisubizamo abantu imbaraga umuntu uri guhura n'ibibazo mu buzima ushaka uburyo bwo kubisohokamo wawe ndovuga uti nubwo hari ibibazo ndashaka kubibyaza amahirwe niba wigeze unyura ku mbuga nkoranyambaga za Energy Radio ubwo ndavuga nka page yacu ya Facebook yitwa Energy Radio 888.8 FM
hari intere rigira ngo burya nubwo mu buzima duhura n'ibibazo ariko muri nge no muri wowe harimo ubushobozi bwo kubasha guhangana nabyo ndakwifuriza muri iki gitondo ikibazo icyo ari cyo cyose waba ufite kwibuka ko muri wowe harimo ubushobozi bwo guhangana nacyo reka hangaha abari naho duhinira ikiganiro Cafe Energie cyacu cyo kuri uyu munsi ariko nk'uko uyu musore Elise wakuriye mu buzima bugoranye wanyuze mu bimugoye ariko uyu munsi akaba abasha gusohora igitabo kivuga kuri ubwo buzima ndetse akerekana abandi banyuze muri ibyo ngibyo uburyo bwo kubyaza amahirwe ibibazo umuntu abafite nkwifurize kureba kure nkwifurize kurangwa n'ikitwa ubudaheranwa nkwifurize kandi gukomeza kunongerwa na gahunda za Energy Radio kuri uyu munsi ganiro Cafe Energie n'ingaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu duhera ku isaha ya 12 n'amadakika 30 ikiganiro cyo kuri uyu munsi wari wagiteguriwe kandi ukigezwaho nange Jospert Shyaka nyagasani ahire imirimo y'intoki za nyamahoro kuri mwese ikiganiro Cafe Energie ni ingaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu guhera isaha 12 n'igice kugeza isaha moya za mu gitondo ni kuri NHFM 88.8 radio y'icyitegererezo